Muraho neza nshuti zanjye, nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu by'ingenzi bikomeza urukundo rukaramba. Ibintu by'ingenzi bikomeza urukundo rukaramba, icya mbere ni ugukundira umuntu uko ari. Gukundira umuntu uko ari ni ukuvuga ko ugomba gukunda umuntu, niba ari umukene ukamukunda ubizi, kandi ukamukunda uzi ko hari abandi bakire uzi ariko ntubakunde, ugakunda wa wundi w'umukene kubera ko uzi ko umukunda, uzi n'akamaro k'urukundo. Icyo gihe n'umukundira uko ari kose, nta kindi kintu ugendeyeho cy'ubukire cyangwa ibindi, urukundo ruzakomera kuko uzaba umukunda koko. Icya kabiri gikomeza urukundo ni ukwizerana hagati y'abakundana. Kwizerana biruta ibintu byose. Iyo mukundana mwizerana, bituma mutagira n'ibyo muhishanya, bityo urukundo rwanyu rugatera imbere, n'icyo mwifuje kugeraho cyose mukakigeraho kubera ko muba mwizerana. Icya gatatu ni ukwicisha bugufi no gusabana imbabazi mu gihe hari uwahemukiye undi cyangwa yamukoshereje. Gusaba imbabazi abenshi ntibipfa kuborohera, ariko burya guca bugufi ugasaba imbabazi byereka uwo wakoshereje ko wabonye ko ibyo wakoze ari ikosa, kandi gusaba imbabazi ni ikimenyetso cyo kwitsinda nk'umuntu udashaka kuzabisubira. Ubwo rero kwicisha bugufi no gusaba imbabazi ku makosa wakozereye mugenzi wawe, nabyo bizatuma nawe arushaho kukugirira icyizere ndetse akubabarira. Ibyo nabyo bikomeza urukundo. Icya kane ni ukwihanganirana. Kwihanganirana bivuze iki? Abantu ntabwo baremwe kimwe, nta nubwo bateye kimwe. Ukuntu Imana yaremye abantu baremye mu buryo butandukanye. Uko umusore aremwe si ko umukobwa aremwe mu mitekerereze no mu myumvire. Usibye nabo kandi n'abavukana ntabwo baba baremwe kimwe, ntabwo bateye kimwe. Buri wese aba afite uko yumva ibintu. Uko kumva ibintu kwa buri wese rero gutandukanye, nibyo buri wese aba agomba kwihanganira, akihanganira uko mugenzi we ateye, na mugenzi we akamwihanganira uko ateye, kuko abantu badateye kimwe. Uko kwihanganirana bizatuma barushaho kuzuzanya, buri wese naza n'ibitekerezo bye n'undi akaza n'ibye, nubwo bitandukanye ariko nibabihuriza hamwe bashoboye kwihanganirana, byose bizagenda neza, bitume urukundo rwabo rukomera kandi rurame. Icya gatanu ni ukubwizanya ukuri. Kubwizanya ukuri burya ni ikintu gikomeye. Umuntu yakubwiza ukuri nawe ukamubwiza ukuri, biba byiza, kuko hano bizagora abantu bashaka kwitambika mu rukundo rwanyu ngo babatanye cyangwa basenye urukundo rwanyu. Uko muzaba mubwizanya ukuri, ntacyo muzaba muhishanya, ntacyo umwe azaba atazi ku wundi, ku buryo hari uwaza afite ibindi yitwaje kugira ngo abasenyere urukundo. Kubwizanya ukuri rero bizatuma urukundo rwanyu rukomera. Icya gatandatu ni ugushishoza no kwitondera ibyo ubwirwa n'abandi ku mukunzi wawe. Gushishoza no kwitondera ibyo ubwirwa n'abandi ku mukunzi wawe. Mu by'ukuri twese turabizi, iyo abantu bakundanye neza ntabwo bishimisha abantu bose. Niyo mpamvu ibyo abandi bakubwira ku mukunzi wawe ntabwo wari ukwiye kubiha agaciro kuruta uko usanzwe umuzi, musanzwe muganira, nta n'uwakamumenya kukurusha, kuko
wowe mu amuziranye byinshi. Rero kwitondera ibyo abandi bamukubwiraho bizatuma urukundo rwanyu rukomera. Icya karindwi, abakunda na bombi baba bakwiye gushaka umwanya mu gihe runaka bakaganira bakareba uko urukundo rwabo rumeze. Mu kuganira bareba uko urukundo rwabo rumeze nibwo bazamenya urukundo rwacu rwapfuye he, rugeze he, niki kitagenda neza, niki kigenda neza. Ikitagenda neza bakagihindura, ikigenda neza nacyo bakagishigikira. Igihe bafashe uyu mwanya bakaganira bazagera kuri byinshi, kandi nuko kuganira bizatuma imitima yabo irushaho gushikirana, barusheho gukundana bya nyabyo. Ibyo nabyo bizatuma urukundo rwabo rukomera. Icya munane rero ari nacyo cya nyuma, ni ugusenga no guhora muragiza Imana urukundo rwanyu. Gusenga no guhora muragiza urukundo rwanyu Imana. Tuzi neza ko Imana ari ikora ibintu byose, ni nayo ihuza abakundana. Kuyiragiza urukundo rwanyu rero bya buri gihe bizatuma nayo ikomeza kururengera, namwe bibafashe gukomeza gusigasira urukundo rwanyu. Gusenga nayo ni imwe mu nkingi zikomeza urukundo. Ibyo byose nubyubahiriza, urukundo rwawe ruzakomera kandi rurambe, rube rutasenywa n'umuntu uwo ari we wese. Murakoze, murakarama. Mwibuke gukora subscribe kugira ngo mujye mubona inkuru zose dukora.